mbere y'itarabona internete serivisi zari zigoye cyane ku baturage kuko abaturage byasabaga yuko bagenda batega bakoresha amafaranga yabo kuri transporto bagirwa amagara byango bakadeklare bishyure kuri banki uyu munsi umuturage arazanga agasaba serivisi akeneye yari yose ushaka attestation araza kwa ita civile kiramo te bazugende wishyure akajyariya aho bita ku irembo akadeklara akishyura akaza bakamuha serivisi ku attestation agata kuko uyu munsi bwo kwari mu machine nyinshi baraza bakajya kuri machine bakajya kuri internet bakandika icyo bashaka amakuru bakeneye bakoresha internet najano ku irembo ushaka serivisi ari umuntu ashaka kwandikira uri mu mahanga ya kure cyane ubu byabaye byiza cyane uraza hano kuri machine kuya kwari bari network ukahita umwandikira mu buryo bwihuse akahita bibona akahita gusubiza abantu bashaka gukora business araza hanga akahita yishyurira amafaranga aho kanya bikahita biba numva hari itandukaniro nini cyane kandi ni naryo tera mbere nyine batwegereje Network ni ingenzi cyane kuri twebwe kuko mu byukuri ituma kwihutisha akazi twihutisha amaraporo dukorana n'inzego zidukuriye mu buryo bwihuse kandi vuba mbere twajyaga dukoresha modem ukabona biratinda tujya gutira mu bindi bigo duturanye ariko ubu ngubu network yaraje cya kibazo kirakemuka neza kirarangira ku buryo raporo zitangwa vuba kandi neza kandi kugihe aho iri shuri ryaboneye internet hari byinshi byahindutse mu masomo yacu ari ku ruhande rw'abarimu bidufasha gukora ubushakashatsi no kubona imfashanyigisho zigezweho muri iki gihe ndetse n'abanyeshuri tubafasha ubwabo kuba hari ibyo bakwishakira kuri internet bikabafasha mu byigishirize yacu byo dukora kuri ubu ngubu uko dufasha aba customers bari connected turabafasha mu bibazo bashobora guhura nabyo bya connectivity noneho bigatuma babasha gukora neza nta kibazo bafite priority twagendeyeho twarebeye uburyo abantu bari kure ibikorwa remezo nyirizina ibikorwa remezo bya mu Rwanda